demokarasi nziza kandi yihuse ruda abari mu magereza baravuga ati mukomeze mwe mu bakindura muzasanga natwe twitegura televiziyo bari kubitsisha ku butamenya makuru na kinyamakuru gifura kwinjira na kimwe cyanditse cyaba nikivuze muri gereza na telefone yinjira mu Rwanda hano 2023 ku itariki ya mbere z'ukwatu kugeza aya magingo byose babikuye imbara byaga ninjira na telefone se ninjira na telefone agasiga kanguyemo abantu bati se bakabamenyesha makuru yari hanze ninde narinde twarabasuraga muri korona ninde barabafungirana badashaka kugira ngo nawe ushobora kugira ngo batamenye amakuru perezida Arruda yari ahari kandi narakoze ikusanya amakuru ntarihereza hanze kuko bamfungiyemo bari ku ndoga hatamenyekana amakuru yawe bari bashimutiyeyo amakuru dufite kandi yenze iyo ugiye gusura umusirikare ufungiyeyo nta telefone ujyana ntiwemerewe kumuha telefoni umuntu uwo ari we wese ngo avugane n'uwe ku murindi wa Kanombe aha abasirikare bafungiwe cyane aba rero nabo nako ngiye bari muri ibyo barimo bihe bya nyuma bikakaye cyane nk'ibyo habyara yari arimo icyo gihe impamvu binjiza ni uko babayora bakabatwara Kongo bakabakindurirayo bakagabanya umubare w'abari kuzabatsinda babene igihugu imbere mu gihugu bafata ikabinjiza mu gisirikare muri abaturage yamara kubinjizamo ikabajyana bakabakindurira Kongo ubwo ni nizo nyama imitima amaraso ubwonko nabyo bikaboneka bikajyanwa ku isoko impyuka imyuzuma n'ibindi gushuko wahigwa uko biragaragara bivi muzini muzingo rero usobanure bimeze bite abantu bagushima bwabwije ukunyuzi bwabo bagiraga biyemera akagaragaza ryo ryavuze ryari rimaze kuturwa ivuzivuze abefuperi n'abefuperi kazi bari bafite mu Rwanda hose no muri diaspora yego abantu bari bafite ikintu bita ivuzivuze ryari rimaze gutera umuntu icyo ni iki kubera ko hari ukuntu bavugaga ukava neza abantu bahinduze isange bahindutse isange muri iki gihugu bagiraga ivuzivuze inama z'urudaca ngo mufunge amaduka ibikorwa byanyu ngo mujye mu nama mutayijyamo bitanu inama za leta ivogonya ari ivogonyo amagambo yabo twakoze n'ikihe muri ruda umunwa akagaragazo ndakakayi hayo kawe fuperi twahoragaho ya minwa yabo niba ryafata wabonaga mu kanwa
nsigaye mbaza mukito ntago se kumwavuga kurusha isandi nari bogezemo nari bogezemo iboje ndi bakura mubaza nti ryabuje mwagiraga muvugisha nani narimwe ukagira ngo mwasimbuye inkotsa ryagiye uko ngo bameze nk'abanyagi bameze nk'abaju barwaye junja barajunja yero gakanyira kukuye kumuso ari ku ntwayo bayo barya Yarabitegereza abarunda barayuka bayirunda yetu diployinga barunda nabana babo abana bacu babarunda bajya mu bana ba FPL bana ba FPL bakiyizira muri runda bahita kubereka tekniki uko bari mu bigenzi bitone kugi ariko kubwire rero umurunda uko nubicara kera bicaraga indazi bugabuga bagandagaje bahaze amacanwe nta umunwa ntubarucyosha kuyafata bameze nka bamabiri sisiro mana kuri radio Rwanda ibicanwe bigira biki inda zarabaye zibaremerereye kubere ibyo babaga bari nakabure muzamurebe yahagaze kubere namusanze mbere arahagaraga ni ntashobora no gufunga n'igipesu kikotereka agaragara gutya ndaragutanze mbere bameze nka bakarisamana bavuga bavugana kayo bati nimukoshate babareba akaza bava babareba ku rutugu ngo ndisize mwibira amata ngo ne kana we mu minsi mike majoro kazaba va wikanombe babatangiye si twibaza zana zabo zagiye zirahari ariko ikintu bitumwa ndabise ya minwa yagiye ukeshuri uri kuvuga nk'isandi ndetse iva sinzi ikintu cyagufasha noneho ukuntu bicara umunwa amaboko bayafatira mu maguru bayafatira mu maguru ya mitwe bahoraga bagira bati bazamuye hejuru ubu yaracuramye ireba mu maguru hasi ruda yarabatsotsekesheje isesagura ryabo wararibonaga bakora imipira y'FPL ingofero bazambika abantu ngo muzigure utazigura ibihumbi 25 ibyo byose isosi nayo imeze nk'ishishi ibi byose ikibazo ntibashaka bakore ni esederi abazwe ibya bitenge byemeye ni ikibazo ariko isesagura urana abantu bishwe n'inzara babuze ibirayi barya nibishimbo byarazamutse wowe akawunga umuceri byose nibijumba bo bari mu mave witi ya miliyoni magana angahe na za barabas oya ukuntu bahoraga bayahindagura bayahindagura ubu ngubu bakeneye n'abayabagurira barabuze ari mu bipanga boreye mu bipanga no mu magaraje urugero rw'umuntu uzi njye ndavuga abantu ntanga n'ingero ntabwo mbeshye no mu Rwanda hajyana niba ushaka ko nawo sese inyana ni yamweru n'ubundi mwese amusura avuka risunzu ntabwo waba uri umu FPL ngo ibyo bakora nawe iyo ugiye uryasaze nawe uzigendise niyo mpamvu dukwiriye kubarira kuko nabo ni abanyabyaha ni abanyabyaha ngereka mbere mu rugo yarazaga nkirirangirana n'umwiru mama wawe w'umu FPL kazi iyo ryakandura gato no hanze birirangi ndashaka murihindure reka guha urugero rw'umuntu uzi keti bashabe baramuzi umunyamideli muremure uzi ko buriya nyina umwe FPL ruharwa kuko we umukobwa we aho nabivuga kuko ntabwo waba utari umwe FPL ngo ugire amaduka abiri mu Rwanda mu mujyi ngo uba utembera za Dubai wirirwa za Amerika nk'aho ari mu gikari kibanye utari umwe FPL se bibaho ntibikunda nibo bateza imbere Rwanda eya kukari yawe n'isi yabo se bafata Rwanda eya hakamanuka keti bashabe uzi ko nyina uri mwaka yahinduraga irangi ry'inzu uri mwaka kandi nziba ari nini yose oya ntabwo urayumva ntabwo bagira utuzu dutoya bwana bafinda none se ntabizi y'umuntu wakibaza ntabwo ari nkuru rusa ko tuba twitangira oya we urwo witeka mube muri aho muri venue witeka mutegereje ingabire yanyu kwiza mu mbumbe kabeza hariya demera samudu buri mwaka bahinduraga irangi none niba buri mwaka barahinduraga irangi kandi ibyo yasize ubushize si rya sigo niba uyu munsi asize Pierre de France umwaka utaha bazaza nawe iyo ni ruda y'abaruda.